you uh -huh. yesu ashimwe waramutse neza wireho neza ku bandi uyi ni umunsi wanjye wawe ukubera umunsi wo kugwiza imbaraga buri munsi wose imana yaturemeye ntabwo ari imfabusa mu maso y'imana nawoagombye kuba imfabusa mu maso yacu cyangwa se mu buzima bwacu ukubera ukubeaumusiwo kuzamuka mu buryo bwo mumwuka ugwiza imbaraga zo gukora ibyimana ishaka ugwiza imbaraga zo kugwiza ijambo ry'imana mu mutima wawe kugira ngo utunge igitekerezo cya kristo muri wowe ntukabyibagirwe ntugakora izindi nshingano n'indi mirimo ngo wibagirwe kugabura umwuka wawe kandi uzaguha imbaraga zo gukora za nshingano zose utanamutse udacogoye utabihewe mu rugendo rwa gikirisito twibuke kandi ko uyu mwuka tugaburira ni umwuka wamaze kuzuka ni umwuka wamaze guhuzwa n'imana kugaburira ijambo ry'imana ukarimenya mu mutwe ukarimenya mu mpenyi ariko utarigeze uha yesu ubuzima bwawe ni nk'uko wagaburira umuntu wapfuye rero intangiriro ya mbere y'umuzuko twakira mu mwuka wacu ni ukwakira kirisito mu buzima bwacu tukezere ko yapfuye akazuka ku bwacu akatubira umwami tukababarirwa tugatangira uru rugendo ugaburira umwuka we rero n'ufite umwuka kwamaze kuzuka amaze kuvuka agahinduka umwana wimana rero ntubyihorere ntubifate nk'inkuru zitambuka gusa ahubwo bitungwa umwuka wacu bigatuma tugirira imbaraga muri uru rugendo twaba abantu badasitara twaba abantu batagwa twaba abantu batabivamo mu bihe byose reka dukomeze gufatanya gusoma muri urwandiko rwa kabiri paul handikiye abikoreye into igice cyaho cya kane ku murongo wa mbere na murongo wa kabiri harambwira ngo nuko rero ubwo dufite uwo murimo wo kugabura ibyimana kubw'imbabazi twagiriwe tiducogora ahubwo twanga ibiteye isoni bikorwa rwihishwa ntiducogora ahubwo twanga ibiteye isoni bikorwa rwihishwa tutagendera mu buriganya kandi tutagoreka ijambo ry'imana ahubwo tuvuga ukuri tweruye bigatuma umuntu wese adushimisha umutima we imbere y'imana icyo nifuza gukuramo cyangwa isomo nakubiyemo ahangaha yavuze ngo imbabazi z'imana twaha umurimo wo kugabura iby'imana aravuga ngo niducogora ahubwo twanga ibiteye isoni bikorwa rwihishwa akarongo nifuza gutinda abona akangaka kavuga ngo ibikorwa rwihishwe paul harimo arivuga nk'umukozi w'imana wahawe kugabura iby'imana uwitwa umukristo muri iki gihe reka tubyite umukristo umukristo uzwiho ko ari umukristo umukristo se ugabura iby'imana ukora umurimo w'imana itandukanye yaba nk'uyu nkora yaba iyindi imirimo ituma tumenywa ko nk'abantu b'imana ikintu dukwiriye kwirinda cyane ni ukurinda ibya mwimbere kuruta ibya mwibyi abantu bareba kuko yavuze ngo ngo twanga ibiteyi soni bikorwa rwihishwa iyo umuntu ahagaze mu murimo wo kugabura iby'imana iyo umuntu yitwa umukristo ntabwo satani amushuka mu ntege nkeya noneho uwo muntu kose yashutswe na satani agaharanira guhisha amaso y'abantu kuruta uko yubaha imana ngo twebwe rero ngo duharanira kwanga ibiteye isoni bikorwa rwihishwa rwihishwa hawe ho imana irahareba hahishijwe amaso y'abantu hashobora guhishwa abo tugendana nabo ariko imana irahareba reka rero ku bw'imbabazi z'imana imana itubashishe kujya duhora dutunganya aho ngaho abantu batareba igenza ahagarara imbere y'intebe y igihe uzahagarara imbere y'intebe y'imana ntabwo bazaducira urubanza arabo twasenganye arabo twabwirije arabo twagendanye mu mirimo y'imana runaka Imana ubwayo izaducira urubanza ikadushima cyangwa se ikatugaya kandi uwo mugayo uzaba ari umugayo witeka tutagikuweho wo gutandukanywa n'imana reka ro twebwe abagaburi by'imana witwa umukristo kandi bizwi haranira gutunganya ibingibi bikorwa rwihishwa uko ugaragarira abantu abari kugaragarira ni amasoyimana ku murongo wa gatatu ni uwa kane ariko niba ubutumwa bwiza twahawe butwikiriwe butwikiririwe abarimbuka

kiragenda gihuma imitima kugira ngo umucyo w'ubutumwa bw’ubwiza bwa kirisito ari we shusho y'imana utabatambikira niyo mpamvu abantu bumva ubutumwa bwiza kimwe ugasanga umwe yarize arimo arihana ugasanga undi ararangaye ugasanga undi yibereye kuri telefone ugasanga undi ntabyitayeho ugasanga undi arasohoka ni ukuvuga ngo hari ibitwikirizo bitandukanye umwana satana twikize ubwenge bw'abantu kugira ngo umucyo w'ubutumwa bwiza utabatambikira dusabwa gukora iki twebwe dusabwa gukomeza kubasengera kubabwira ni byo kubera imbuto ni byo ariko no kubasengera dushishikay bituma utivumbura ku bantu bituma utagera hagati ngo utereke umuntu hasi ngo yarananiye uyu mugore wanjye yarananiye uyu wanjye yarananiye abana banjye barananiye uya bitumenye neza ko atari bo ari umwanzuro udashaka ko umucyo butuma bwiza ubatambikira

zisumba byose zibizimana zidaturutse kuri twebwe iyo tunamenye ngo ndibumba gusa ndi urwabyo rw'ibumba gusa bitera umutima wanjye guhora uciye bugufi nkamenya ngo buri kintu cyose nashobora Imana iba yakishoboje ibyo bigatuma umuntu atirata ngo yumve ari we ubyishoboza ku murongo wa munani kugeza ku wa cumi ngo dufite amakuba impande zose ariko ntidukuka imitima turashobewe ariko ntitwihebye turarenganywa ariko ntiduhanwa dukwitwa hasi ariko ntidutsindwa rwose tugendana mu mubiri iteka urupfu rwa yesu ngo ubugingo bwa yesu nabwo bugaragarire mu mibiri yacu aya ni amagambo y'umukristo w'amarama je ngo afite amakuba impande zose ariko ntagakutse umutima arashobewe ariko ntago muri uru rugendo duhuramo n'ibi bintu bimeze nk'ibingibi bitandukanye ibyapa duteye kwiheba amakuba y'uburyo bwose ariko ntabwo dukwiriye kuba abantu bemera gukubitwa hasi ngo turarenganywa ariko ntabwo duhanwa ngo nubwo twarenganywa ariko imana ntabwo yaduhanye ntabwo yaturetse ntabwo yigeze idusiga dukubitwa hasi ariko ntabwo dutsindwa rwose ikintu muzima gishobora kuza kikakubita hasi kikakurambaraza rwose ariko ntukwiriye kuba kwemera kuba umuntu watsinzwe kirisito ari kumwe nawe icyani kikubashe amak arwana no guhagarara no gukora iby'imana imushako ngo tugendana mu mibiri iteka urupfu rwa yesu ngo ubugingo bwa yesu nabwo bugaragarire mu mibiri yacu kristo ari kumwe natwe yigeze kumanuka cyane agera hepfo mu ndiba y'urupfu bimera nkaho adafite imbaraga zo kwikiza igihe yesu yari yapfuye byagaragara ko nta mbaraga zo kwikiza afite ndetse bamuvuze waravunjwe ngo singe wiyubakije abandi we ntabwo ashobora kwikiza byaseye nkaho nta mbaraga afite ariko yese igitondo kimwe yarazutse imbaraga z'ubumana zongera zigaragarira muri reka urabona wihindukwe umukristo udakangwa na makuba ni bishobora kukugeraho si igitangaza hano mu isi niko hameze ariko we kuba umuntu ukubitwa hasi uzavuga amagambo nk’aya nk'ayangaya ya Pawu dukubitwa hasi ariko ntabwo dutsindwe murongo cumi na gatatu ariko dufite umutima wizera uvugwa mu byanditswe ngo nizeye nicyo cyatumye mvuga natwe turizeye nicyo gituma tuvuga icyo tuv ko uyu murongo watwigisha nagira ngo imvugo yawe izajya igendana n'ibyo wizeye ahubwo tuvuga imvugo yacu ikagendana n'ibibazo duhagazemo na situwasiyo zatubanye mbi n'ibintu bisa nk'ibyadushoboye ariko reka uyu murongo duhindukire ubuzima ibyo wizeye aba ari byo bihinduka voka birere yawe ari byo bihinduka imvugo yawe uko yavuze ngo nizeye nicyo cyatumye mvuga ntabwo mvugira mu bwoba bw'imibereho bw'ibyo ndebesha amaso ntabwo ndavugira mu kwizera mfite mu mutima wanjye kw'ibyo imana ishoboye iyo umuntu ibingibi yabibashije buzima bwe ku murongo cumi na gatandatu na cumi na karindwi ngo ni cyo gituma tudacogora kandi n'ubwo umuntu wacu w'inyuma asaza umuntu wacu w'imbere ahora ahinduka mushya uko bukeye kuko ukozwa kwacu kw'igihwayi wayi kw'akanya kanone kwiyongeranya kuturemera ubwiza bw'iteka ryose bukomeye ni cyo gituma tudacogora kandi n'ubwo umuntu wacu w'inyuma asaza umuntu wacu w'imbere ahora ahinduka mushya uko bukeye uko niko byagombye kugenda mu buzima bwacu mu rugendo rwacu rwa gikirisito umubiri urasaza nta kabuza.

umubiri zikagenda zicogora ibyo urugendo nabashaka gukora simbe nkirubasha kubera gusaza ariko umwuka wanjye akwiye kugenda rushaho kugwiza imbaraga nibwo umuntu aba yagenze neza uko imana ishaka aha ngaho ngo kubabazwa kwacu k igiwayhwaye bavuze ngo iukubabazwa ko kanya gatoya ng kubabazwa ko kanya gatoya baravuga mu byubuzima ngo ntago buuzimaahantu namwe bihuriye n'ubwiza tuzahabwa igihe tuzabonana na, kristo nyuma bbashooa kugeraho kumva ai kumvira kuva kumva imazi imyaka ariko biriye iracyayita kanya gatoya ugeranje n'ubwiza uzagira n'ima bwokubana n'imana reoimibaro yanone ntkagucogoze takaze ibyurrugendo rw'agakiza igucogoze bigusunikire mu gufata ibyemezo biri bugutandukanye ku ibyemezoaaianamongo 18 ngo natwe ntiture tureba ku biboneka ahubwo tureba ku bitaboneka kuko ibiboneka ari iby'igihe gito naho ibitaboneka bikaba ibyiteka ryose. umukilisi uzashobora kugenda neza akazagira ikirere ry'urugendo atabivuyemo ni umukilisi ureba ku bitaboneka birasa nkaho ari ubupfapfa birasa nkaho hari ubuswa kureba ku bitaboneka ariko iyiimana tuvuga ngo tuzabana nayo mu ijoro mu ijoro ntabwo turagerayo ntabwo twahabonye ariko umwuka w'imana yahamanyije n'umwuka wacu twumva ko turi abana b'imana hari ibintu umwuka w'imana duhishurira tukamenya ibyo mu ijoro tutaragerayo buriya iyo umuntu avuze ngo akumbe mu ijoro ntabwo ari uko ikiwe ntabwo ari uko ukumvira ibyo atazi umwuka w'imana afite uko yabimwishyuriye kandi ibyo bikamuha imbaraga zo kurihuzaho amaso umuntu wese ureba ku bib tuzabona n'imana mu ijoro ibyo biduhindukira imbaraga bikaduha ibyiringiro byo kudacunguzwa n'ikintu na kimwe cya hano ku isi reka nawe bikubere umugabane kuko twese nk'abana b'imana twarabihabwe ugira umunsi mwiza ugira umunsi w'umugisha ugenda ugwiza imbaraga urakoze